Hello, muraho neza, mbahaye ikaze nanone kuri The Javi Space. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku kintu abantu bakunze kuvugaho bitandukanye, gutembera. Abantu babivugaho bitandukanye, hari abavuga bati gutembera se, gutembera ntacyo mbibonamo, abandi bati ntabwo umuntu yatembera adatembereye ahantu kure ngo ajye ahantu kure cyane, ariko uyu munsi wa none ndashaka umbwire se wowe gutembera ni iki kuri wowe? Gutembera ubifata gute? Gutembera si ukugenda gusa ahubwo ni nko kuvugurura umutima n'ubwenge, ni uburyo bwiza bwo kwishimira ubuzima uko buri. Gutembera ni igihe umuntu afata umwanya akava aho asanzwe aba cyangwa ahantu asanzwe akorera, akajya ahandi hatandukanye n'aho asanzwe amenyereye. Agendagenda areba ahantu hatandukanye, ntabwo bisaba rero kujya kure cyane cyangwa se gukoresha amafaranga menshi nk'uko abantu babivugaho, bavuga bati gutembera bisaba gukoresha amafaranga menshi cyane, oya, ushobora no gutemberera hafi yawe rwose, ugatemberera ahantu utari usanzwe ujya. Aha ngaha rero twari twagiye mu ntara y'Iburasirazuba, twari twagiye mu ntara y'Iburasirazuba, gutembera rero bifite ibyiza byinshi, nabyo ni kimwe mu bintu bigufasha mu gukomeza kwishimira ndetse no gukunda ubuzima. Aha hantu rero narahakunze cyane, murabona ukuntu hameze, ni ahantu heza, imodoka twari twayisize ahantu hirya, hanyuma baza kudufata, batujyana nyine ahantu, baraza bakagufata ahantu uba wasize imodoka cyangwa se uburyo waje, hanyuma bakakujyana ahantu uri burare nyine, ubaye uri burare kuko hari n'abajyayo bataha, hanyuma bakagutembereza, ni ahantu heza, ni ahantu hatuje, mwe murahabona gute? Ahantu rwose haratuje ni heza. Gutembera rero bifite ibyiza byinshi, nabyo ni kimwe mu bintu bigufasha mu gukomeza kwishimira ndetse no gukunda ubuzima, gutembera biruhura mu mutwe, bigabanya amastress ku batameze neza, bigatuma ubwonko bubona umwanya wo gutekereza neza. Bifasha umubiri igihe unaniwe rwose ugafata umwanya wawe ugatembera, ukagenda ukaruhuka, ugafata umwanya wo kuruhuka mu mutwe, byongera uburyo bwo kureba ubuzima, ukabona ko ubuzima burenze ibibazo byawe, ubuzima burenze amastress uba urimo, abantu birirwa muri byinshi mu kazi, mu mibereho, rimwe na rimwe tukibagirwa ko n'umubiri n'imibiri yacu ndetse n'umutima bikenera kuruhuka. Iyo utembereye rero ukava ahantu hamwe ukajya ahandi, ubona ibintu bishya, ugasanga hari ibintu rwose utatekerezaga ko bibaho, ukaba ugize iyindi experience, ukagira ubundi bumenyi wunguka mu buzima. Hano nari ndi kugenda nkora mu mazi nishimye, gutembera bitanga umunezero rwose, ugasanga uranezerewe, urishimye, wishimiye ubuzima, wishimiye kubaho. Mwakoze gukurikira iki kiganiro rero kuri The Javi Space, mwibuke gukora subscribe, like and share, mudusangize no muri comment.